Wajya kuri stage gute koko, eh? Oya, njyewe ubundi nagwaginaga. Cyangwa muje gukina umupira? Kareka mbabwire, nababonyemo impano, nababonyemo impano. Ntababwira uburyo nazibonyemo, ariko muri abantu b'abahanga, ntitugumane. None niko mukomeza kwitwara guca, mukitwara nk'ibihaza, abandi bakitwara nk'ibidodoki, abandi bakitwara nk'ibishayoti. Muri gutekereza ko tuzabaho gute? None se ko utari kutuyobora ukuntu batwaraga ijwi nyine gutya ku muntu? Ngaho mwumva. Twara rero. Yibarutse intwari, intwa z'abafosi. Yibarutse intwari. Ngaho munyumvire, ni ukuri kw'Imana. Uba aga majwi ganyu muri gutekereza ngo Uruvugo uri kugenda nyuma, ruvugo we uri kugenda nyuma. Ntabwo tuyizi iyo ngereka, nicyo kibazo nanone. Ahubwo wowe ririmba iyo turi kumwe. N'ingabigenda imbere y'izindi ntirumenesha. Ingabigenda imbere y'izindi ntirumenesha. N'ingabigenda imbere y'izindi ntirumenesha. Ingabigenda imbere y'izindi ntirumenesha. Joro rirakunze, ryibarutse intwari, y'intwa z'abafosi. Mana, we mugabo uraransakuriza ijoro ryose, warashaka ngo kuba umunyamakuru. Ntiyize, nta kintu na kimwe azi mu mutwe, ntazi kwandika, ntazi gusoma. Umuntu aza asumba isabune yo nayisizeyo ujye kubyonyogoza ijoro ryose, aransakuriza. N'uyu ntazi gusoma, ntazi kwandika. Uri ubundi yakorera ikihe kinyamakuru uretse gutesha abantu umutwe n'induru ye ya buri munsi, ya buri munsi, ya buri munsi? Noneho iyo amaze gusindaho, noneho ni ukuvuga umuntu ukenda gusaduka. Buriya narumiwe pe. Ijoro ryose, amanywa, igicuku, ntabwo abantu. Mwana yanjye we, Simiyoni we, induru yawe ndayirambiwe ya buri munsi. Urara umvuzaho induru. Umunyamakuru, uzi kuba umunyamakuru icyo bisaba? Condi coca, ariko aho usitabwita ubumera kunega ibidomoro kuko wa mugore. Koko none uza basi ugasuhuza abantu, he? Nta namwiriwe. Gusuza ubundi bimaze iki? Se mugabo mwiza, ni iki wabaye ko mbona warakaye koko, ko mbona warubiye, he? Ntagusuza. Byagenze uko? Mbwiza ukuri, ukunzi neza, hari umuntu njyana nabi kuri uyu mudugudu? Si ubu koko mana, ninde wamvugiye umugabo koko, he? Suzane nakubwira nabi? Oya pe, mugabo mwiza, ni ukuri nta kintu na kimwe urambwiraho kibi. Ngo fata indorerwamo maze wirebe. Fata indorerwamo wirebe. Sha, ariko nimureke kubivanga. Ahubwo ubucucu bwanyu muri kubona Wavuze buzabagarukira. maze wirebe. Kambonaga nta kintu muzimarira. Fata indorerwamo maze wirebe. Fata indorerwamo wirebe. Yuhu! Yuhu! Ehe. Noneho rero sasa, umuntu wazanye amafaranga ntabwo azana hano ngaho. Erega amafaranga ntabwo aribwo bwa mbere, ahubwo ndaranya ubuto urangiye nshaka kubadirija wa korari. Ariko wakiguryi ahantu warindagiriye, uri gutekereza ngo uzabadirija wa korari n'ibi ngibi utabishoboye? None se erega korari bazampemba n'amafaranga. Bazaguhemba amafaranga nyine, uzaje kuba dirija wa korari n'ibi ngibi byakunaniye. Jewe yenda ikibazo si amafaranga, ahubwo kubera ko natemye. Yego rata, wowe uri no kuvuga neza, zana ngo amafaranga hano Nyine ngaho. Umva ukuntu bimeze, amafaranga Kandi nta ukuntu kibazo. nanakubonye wowe, ukuntu nakubonye wowe, ushobora kuzavamo ntuza, ushobora kuzavamo Mr Nice. Byaba ari neza. Eh. Ahubwo nyine urumva hari Ariko bizagusaba kwiga Ibitoki. Igitanzaniya nyine nawe kugira ubu umuntuza. None uzaba mu Mr Nice wo mu Rwanda asabagaho. Nyine natemye ibitoki ejo bundi, ubu birataze. Kujya ugenda uzagaruka ugazanye. Haguruka ugende wambwa we, utazajura uriko ukintwariye umwanya wanje cyarangiza kikananturondora amaso. Wowe bimeze bite? Ntegereje minerval niba yamaze. Tumuka, genda. Nyakuraho nzahita nyakuraho yo kwishura ku ishuri, nzahita ngura amafaranga. Inyana y'imbwa. Wowe bimeze bite? Ndagafite, ndagafite. Ahubwo buriya rero reka nkubwire. Urumva? Ziriya ni ingegero uri kubona, Bariya n'ibyanwa ni byaba imbwa, byarashukunkutse. bariya ni imbwa. Kandi Ariko wowe ngiye kuba sharika nguhaye makeya. Nyine ntacyo mva mbanze nkumenera ibanga. Uzi ibanga ryo kuba muri ubu buzima se? Ibanga ryo kuba muri ubu buzima ni ukugerageza impano zose. Noneho wowe ngiye kugutoza guhanga, nje no kugutoza umupira, nje no kugutoza kuboma Iyo ntibakinaga Za Bogota Alabama. Nyine umva, gukina umupira ni danga, uzaja kubumba amatafari. Kubumba amatafari ni danga, uzaja kuba umuhanzi sha. Noneho nje kugira unabyemere, ndanagushakira ahantu uzaja uraja kuririmba mu bitaramo. Suza, imyaka tumaranye yose urabona ndi kurya ingurube. Reka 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 reka, ninde wavuze ngo urya ingurube? Mbwiza ukuri. Umuntu yanga imbwa agahura nazo. Umuntu yanga imbwa agahura nazo. Wagushakira agatebe se ukaba wicaye koko? Ese ni ngombwa Ese mugabo wanjye koko byagenze ute? Wambabariye ukambwira. Ako Suza, Karame. Uzi ko ubugwaneza bw'inkware bwayigonze ijosi, ariko buriya Kawe. maze kubibona bwayigonze ijosi. Ko wavuye hano mu gitondo iyarubika, mbona umeze neza, ninde ugusuriye ku munwa koko? Ariko buretse mwene Yakobo ngiye kugaragaza uko ndi byanya. Byagenze ute se kutambwira? Suzambabarira. Suzambabarira. Mbabarira. Mbabarira, Suza, mbabarira, nigire mu nzu, mbabarira, ndakwinginze. Nkeneye kuruhuka nkaturisha ubwonko. Urimo urabyumva? Ako maze kubibona neza ko ubugwa neza bw'inkware bwayigonze ijosi. Uyu munsi wa none nyinge nkware, ariko ndaza kuyibagonda. Simiyo, wambwiye ko kwa kugira ngo uzunure umujinya koko. Ako Suza, uko inyana y'imbwa umushenzi nyangaragata yirirwa nsijya kuri uyu musozi, araje mbone. Ninde se? Araje mbone, uraza kubimenya. Koko noneho umuntu arabigenza gute? Umugabo utashye yambaye. Ngaho reba nkaho buriya hari igihe umuntu ababwiraga ibintu, uzi ko uba warabaye Riderman. Noneho wowe Nka Riderman. Yego nyine. Nka rero babwira ntisimbuka jo mu birere byinawidagadure, jo mu birere byina cyane, simbuka jo mu birere. Aha, icyo kiveho. Ntabwo twagera mu gihe cyo kwitoza. Noneho umushiki wawe we aba yarabaye nka Wayizi. Nka Wayizi. Wayizi. Yewe yatindaga dore n'ubu yakenye safari none nka Riderman na Wayizi bakayihura, tukayihurira amanje n'uyu ngo abaga ari kumwe n'amashumi ngo ari gupefera icupa ritaravamo agasezera. Umva mbabwire njyewe niba mushaka gukuza impano zanyu mumpa amafaranga, kuko njereka nongere mbabwire. Umva nkubwire. Ese sha mwampaye kutubyumva bimaze kavu nukuri ko imana bimaze ntarara. Reka nkubwire kavu. Umva mbabwire. Iyo uri kubona mwarimu atari yajye uri gutekereza. Mwese Riderman, nka Riderman buriya yagiye nkara ahantu singo abantu bose bari kumureba abaga ari kumufite mu mutima. Ngambwiye ndaranye ubutumwa. Nabimaze nta kintu arazana, nta kintu arasanga. Kagiye mwari. Uruko mbaranye ubutumwa. Umva garuka mwarimu garuka. Uri kubona warya ntari kurya wambwa. Yakuzaniye. Mwarimu nawe ntuje urivumbura nk'umwana. Urabona hari ukuntu nyine ufataga impano yawe ukayikura. Kwa kundi wari uzi gucenga umupira ukawucenga ugahora n'umukoca mwiza. Ndakuvuga umutoza ubwo. Ugahita ureberangana iyi mari. Ugahita umera nka ntuza nka Christophe Colomb. Aha, Christophe Colomb. Ukaja urawuconga munuze mu nyanja. Ukawumanuka mu bwato. Ugatera za contre-attaque zigera muri Amerika. Wabona bitari gukunda. Ugahita wibera nka Kamiro Kavuro. Uramuzi? Imipira se Kamiro Kavuro ntago umuzi se? Nani we muhanzi wa mbere noneho waririmbye indirimbo bita hip hop. Tubastidi bigoye. None kwagize inote. Yo, sama bro. Ameze bite? Ni wadeza gwana. Ameze fresh kabisa. Sama sister. Kiri gute se? Man, kumutaza n'ibintu by'ubufo. Ni fresh. Cyane sawa ibikoresho se biri ko twashistiye. Aho turacyategereje. Wana uzi furo noneho mfite wana. Ubona wari wakoze no kuri screen. Urimo neza. Ma byatanje. Uzi imirongo none iri kugenda 100%. Kamwe se fuma. Yeah, tuba study bigoye. None uri kwangiza inote. Ma mikoro ma nayo. Mikoro nayo kabisa. Urumva neza uwo muhanzi none umuntu bitaga Che Guevara uramuzi noneho we ndamuzi kuko uwo Che Guevara niwe watumye Amavubi atwara igikombe cy'isi. Wapi yabumbaga amatafari warundi Amavubi yatwaye igikombe cy'isi rya mama kamera muraho ndikumva utarahomba muraho mukomere mwana wanje nyiramapfa usanzwe aribyo nari ndi kukubwira burya umudiho uvaga mu itako urumva kandi ngo nta mwana uvukaga ngo ahita agira ati yuzura ingobyi urumva ngo kandi na n'ubundi ikindi ngo ushobora gucunga nabi ugasanga umwana wawe abaye inzererezi canga abaye iki abaye igisamba aribyo baramufashe baramufunze canga baramutemye igihanga kigahita kigwa hariya kigatembagara. Rero muri make y'ikintu ndi gushaka kuvuga abana bawe maze kubona ko bafite impano idasanzwe kuri ugu musozi nawe n'abantu nahuye nabo bose. Uretse n'ibyo njyewe ubwanje niroteye baba y'abasitare. Icyo ngicyo rero reka nkubwire hari icyo birabasaba hari icyo bibasaba ni ukuvuga ngo nyine buri kintu cyose gisabaga igitambo. Igitambo turabaga intama. Oya ntaho murabaga intama. Reba ikintu ndi gushaka kuvuga urabona ibintu byose nyine muri iyi si iyo udafite mukuru wawe nga gusove gusova gufasha gufasha ngo ni ugusova noneho iyo udafite umuntu ngo gusove ukoreshaga amafaranga Imana ibaga yaraguhaye amafaranga se kandi uri kubona iyi nzu yanje atari amafaranga gusa ntaho tuvuze ngo tugurishe inzu wowe rero niba ushaka kugira ikintu ukorera aba bana bawe kugira bazamuke batere imbere urakora icyo kintu nta kintu ntagukoreye bitekereze ko amafaranga nagamaze ko ntago nkigirara. Erega reka nkubwire buriya hari ikintu bitaga kwigomwa harya ngo nta cabuno cy'ubusa kandi na n'ubundi ibintu byarakomeye buno ntawe ucyasama buno muri make gusa uri kubyumva se ntawe ucyasama buno da ibintu byaranze. Ubwo se ababo ntobajana mu kiyede bakagakorera ariko se mukecuru rero ubwo ngubwo wowe ureba igishoboka kandi iyo uza hambere hanaringa afite nuko nagarunze ku iyi nzu naha ubwo byarabaye rero ubwo wanca nkangahe mbega ubundi tugiye mu byo guciririkanwa rero ntaho byakunda ariko wenda kubera ko uri umuntu wanje wazana ibihumbi bingahe wazana ibihumbi 20 nkagufashiriza abana ibihumbi 10 bombi 10 20 ubwo iyi 10 niyo iyi 10 tukaba abasitari kandi ubutuzanye amafaranga batangiye. Oya mbo niba bitari gukunda ni ibintu byoroshe kavu oya uyigenda reka nkubwire narimbitse ibihumbi 10 byo kugura imbuto ngaho pfa kubifata mbo ntacu nubundi kwasama kubi nukurira kandi bujya reka nkubwize ukuri ntaho nakwemera ko abana bawe babingegera urumva none rero sha ikintu ngiye kubabwira so ushaka kuba Riderman Riderman se umeze uko mwuka baga yego rero ntaco ibyo ngibyo nibyanga tuzaja no kubumba amatafari kuko nabyo nzabibigisha mu byo ngomba kubibigisha yandiranye ubutumwa noneho nyine urumva urabona guhinga ntago biri gukunda muri zimwe yego ariko hari igihe guhanga byakwanga tukaja kubumba amatafari kubumba amatafari nabyo byakwanga buretse tukaja gukina umupira kuko ibyo byose tugomba kubibamo nibyo buhanzi Mana ubu nubufaka turi mu mana ariko se ndacyababaza pe sibyo ndaranye ubutumwa yabaye uyu mwarimu ryari ariko noneho uyu mujama w'umugore nawe koko aya majwi yose niwe mana uzi ko nta muhanuzi wemerwa iwabo siko babivuze ukuri ni umunyarwanda bivuze ukuri ngo wambaye ikirezi ntagamenya ko kera mana ariko rero mwa bantu mwe muri kuhanura umugore wataba mu mwari mwiza Asa umwari nyabakirano umwari yavamo wenda umwari umva babwire mwangigira mwe mutumuke mumvire mu rugo iyo mikino ntago nshaka kuyumva reba igihe mwahereye mwanamye ahangaha ngo mutegereje ndaranye ubutumwa. Ndaranye ubutumwa mutegezamo iki? Yigisha he? Yigisha kwanda. Ariko ubu ntabwo uzi ko ndaranye ubutumwa ari umutoza w'abahanzi bo muri uyu mujyi. Ngo kuki? Kandi arabishoboye. Uza akabiti yanyigishije si nkakuririmbire wowe wancizwa y'umugore. Yego. Tuba tunywa amasigara, amayoga, amarigara, twanakuri turahuzanyemo ibyo gusara. Karere iwacu nibwo mama yibarutse ubuheta agakobwa keza, byabaye ikirori ndasubirwaho inshuti nabo mwe bateranye, data yicinye icyaramwenyerera mawe amatatagira nabi njya nibuka iyo shusho nkababara nkibeta mu cyumba bati wera waho bagiye kana ka mama, nubwo utamenye indagurira cavuze cyane, nubwo utamenye icyo yasi zavuze, wakuze urunyikibero yewe wandushaga n'igihagararo, wahuye n'inzitizi imwe uzana n'ibihe by'umugera, wabanje gutwara dawe igihe gikiri ugahitana mawe, ntiwigeze umenya iby'ibyo tu wari uzi ko bagiye mu ijuru, namenye iby'ibyo banga, ni nayo mpamvu nanjye ari uko gutwara ukabona mpora guhata gukunda imirimo n'ishuri wanze sinkwanga, nubwo rubanda bakiva bancanga bambwira uburyo nananiwe inshingano zo kuzagukura mu mazabira, bazi ko harari bya bindi rwa ryabiruko rw'ubu rarona za televiziyo vizari ukwebera club, ntibazi ko vuba aha aribwo bamenye ko ufite ubwandu mu mutwe bigahinduka ugakeka ko byose birangiye. Komera bwiza bwa mama ndacakuri hafi, hora ceceka wibabaza umutima wawe, hora urugendo mfite ku isi ndacakuri inyuma, ibibazo waciyemo n'ingaruka zingeraho, ni nk'akanyarira jisho mbona witoko, ntukiri mutoya ntihabe rwugukunda, ngaho ubura amaso tuyahuze umbwira icyo ubona, nta kindi masista ni amarira atemba. Ako gahunda ntaho nazibagenda nacire kuzibuka. Umva ye muko. Nasoni. Erega ndaranye ubutumwa aradukiranye. Sundi wowe uri kuvugana iki nawe? Ahubwo twe tubwire nanjye ndikubaza icyo navuganaga na kariya ahantu yibereye, hanyuma bariho tumusanga. Nababwiye ngo ntawe uhari. Ntabwo mwanyumvise? Sinahariye twamukura he? Ubwonko mani ukaturangira ahari. Muko uvuze? Kuduswerera ubwonko mani ntabwo uri kubyumva se. Mani ukomeza kuduteza abababisi. Arigemuye mani. Waririzi. Yahageze. Meze bite se? Salama sha. Kwambo. Ujye uza kare bro. Yo. Yo na. Nuko twinjiye mu itegeko nishagise Angelus nijuru imihumbi itaka mu manuke dutera amavi, hari abafite sirege nanjye ubwanjye Nelson Froze ryo mu matwi, nababwiye yuko bino nibyo naruhiye, singenda nunamye niduhuruza ubame bibe ko gupfukamye, ntuzicare mpagaze natanze umwana wanjye umwe ngira w'ikinege kubera ibyaha byanjye n'urukundo nabagiriye, naramumanitse barasabura amen, numve murajugunya kubera ingoto ntoya zanjye. Waririzi. Ticha kabisa ni wowe kora. Ubundi. Pe. Nakwemera kabisa. Ambo. Noneho rero. Tujya suriti bigoye. None mukwageza inoti isi yose bagola amakoti cyangwa musagurira bambara imbote, intore ziri kumwe intore bro, niba ukize ndakenda mikone, urashinga amavi babisoze cyangwa uratega umusaya bahonde, ubukoroni bwari bugoye bwaramenetse sinabuyoye, agapira mpiro kitane. Yes. Aha wazanye jezi sha? Jezi y'ikisikari. None waje mu kibuga nta jezi wambaye? Ese jezi birahurira he no kuririmba? Nanyweye amagi. Godiyo nagutumye ziri he? Kandi warandirimbishije indirimbo. Kuririmbishije indirimbo si kuri ikirindagizi. Reka nkubwire rero sha. Kandi ibintu. Nje ntaho ntozaga indirimbo, ntozaga iby'imipira. Ngwiki? Ntaho uri kumva ibyo ndi kukubwira. Ndi kukubwira inti. Jezi ziri hehe, Godiyo ziri hehe? Kandi hora ntozaga indirimbo. Karindagire nje ntozaga indirimbo, ndi umutoza w'indirimbo. Nje ndi umutoza w'indirimbo. Twakwishyuriye iki? Karindagire. None si mwari reka nkubaze wowe nawe kuri kutuvanga. Ko wari wambwiye ngo ndagusanga kuri studio, hano ni kuri studio. Kaho ni munyumvire mwa bantu. Ntese ko uko nagutoje umupira, nje nigeze ngutoza ibyo guhanga. Abantu bitorezaga ku kibuga cy'umupira ntaho bitorezaga muri studio suri umuhanzi. Iki? Erega niyo mpamvu mwaje mumeze uku nguku. Ngewe nago wambwiye ngo nguha amafaranga twarangiza tukanaryamana ukambwira ngo uzanyigisha ngewe kuririmba. Ngaho rero muri studio gusite wamvangaza. Nyumvire mwa bantu, ubu uyu muntu muri kubona yaririmba iyihe ndirimbo mwa bantu? Kandi ari wowe wabimbwiye se. Muko subiramo. Uvuze ngo iki?